Mwebwe nabakunze nubwo muri gukingiriza bafure muri gufashwa pe. Imana imbabarire nkore ku maso mbabone mbahanurire mu izina rya Yesu. Muri gufashwa mwebwe. Twongere dutere haleluya. Nano twongere haleluya. Umeze neza pa? Umeze neza? Mukanya ninjya kubyina ndakubwira uze dusirimbe. Urabyemera? Okay. Mwaba mama mwe muri VIP tuvuge ngo amen haleluya. Katsome ijambo ry'Imana umurongo umwe mite nakira mushumba, hanyuma mbanu mwakoraga bikanga, abantu kubaka ingo byari byaranze, abantu barwaraga, mube hafi tugeze mu isaha yabyo, mube hafi tugiye gusenga b'abadayimoni basohoke mu bantu. Muranyumvishije neza? Mbariza umuntu mwejyanye mumbwire ngo nawe urabifite. Niba bikurimo turabyirukana mu izina rya Yesu, bigende bitoke. Tuvuge ngo amen haleluya. Ndasoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Samuel igice cya mbere umurongo wa 19, hanyuma nakira umushumba. Igitabo cya mbere cya Samuel igice cya mbere umurongo wa 19. Mutunganye ibi byuma neza nanjye mvugeho. Haravuze ngo bukeye bazinduka kare mu gitondo bajya imbere y'Uwiteka barasenga, barangije basubira iwabo basohora mu rugo rwabo, maze Elukana aryamana n'umugore we Hana, Uwiteka aramwibuka. Hobera abantu batatu ubabwire ngo Imana iratwibutse kuri uyu mugoroba. Ubabwire ngo Imana iratwibutse, Imana iratwibutse mama, Imana iratwibutse wa mukobwa we, Imana iratwibutse wa mubyeyi we wari umaze igihe kinini urwaye, wari umaze igihe kinini ruri mu marira, wari umaze igihe kinini byaragucanze. Imana iratwibutse, abakongomani iratwibutse, aba zamura haleluya. Ninde ugukubise kuri kurwana wowe? Amen. Bibiliya iravuze ngo bukeye bazinduka kare mu gitondo bajya imbere y'Uwiteka barasenga. Hari abantu numva nshaka gusengera, hari abantu numva nshaka gusengera, kandi muze gutanguranwa. Isi ni isaha Imana igiye gukoreramo, iyi ni isaha Imana igiye gutabariramo, iyi ni isaha abantu bagiye kuboneramo Imana. Wazamuye haleluya. Ubwo muzi ngo ndagaruka aho ngaho, reka shanda jya aho bafashwa. Twongere tuvuge ngo amena. Nimudafashwa ntago ngaruka pe. Wese je uraza kuntura imiruho yawe ninjye wayiguteye. Fashwa ndebe ko nagusengera ugatana n'imiruho yawe, ugatana n'ibigeragezo byawe. Hanyuma abantu babishaka nabo bazamuye haleluya. Aha. Aho ngaho mbonye umuntu utabikoze pe. Haguruka. Haguruka pe. Nubwo uri mutekano ndagukoresha. Tera haleluya eshatu. Haleluya. Haleluya tena. Haleluya yemwe. Ngaho twongere tumwikirize haleluya. Shut up on fodre. Ngiye guhanura ndabyumvishije. Bibiliya yavuze ngo bukeye bazinduka kare mu gitondo bajya imbere y'Uwiteka barasenga. Ndashaka ko dusenga bikamenyekana hano. Harya hano bahita ngo ikinu Bihambwe. Turashaka gusenga Imana ikagaragara hano muri Bihambwe, haleluya, muri iki gihugu cya Kongo, bakamenya ko mufite Imana iyo mwasenze ishobora byose. Wavuze ngo amen haleluya. Tuvuge ngo amen. Hobera abantu batatu, ngera ubahobere batatu, ubabwire ngo akira igitangaza cy'Imana. Iki gitangaza kikubonekeho, iki gitangaza kikubonekeho. Iya mifuka ucururiza byanze, iki gitangaza kikubonekeho mu rugo rwawe kize, mu muryango washatse kizemo, babone Imana. Imana igabanya umusonga. Umubwire ngo akira umugisha w'Imana abantu bareba. Akira umugisha w'Imana, akira umugisha w'Imana mama, akira umugisha w'Imana muko, akira umugisha w'Imana. Abakwifuriza inabi bahari, abakurwanya bahari, abagusebya. Ariko mumbabare mureke mvuge gakeya. Mutambeshya abakongomani murakundana. Murakundana. Umuntu yakwima ikiganza akaguha igitoki ugiye kuburara. Mu bitugenza rero no kubahuza kugira ngo mukundane nibyo birimo. Nibyo birimo. Ngaho murebe mu ijwi rituje umubwire ngo uhereye uyu munsi ntangiye kugukunda mu izina rya Yesu. Uzi ko harimo abantu batari kubibwirana kuba abantu koko ibyo bambwiye ni ukuri. Najyana babandi ibintu bambwiye ni ukuri. Murebe neza umubwire ngo uhereye uyu munsi ntangiye kugukunda mu izina rya Yesu. Mubwire ngo nkunda nanjye ngukunde mu izina rya Yesu. Jewe nabakunze mwese mu izina ryande rya Yesu. Ahantu hari urukundo amahoro araza, ahantu hari urukundo amateka arahinduka, ahantu hari urukundo n'ubutunzi burinjira n'amafaranga arinjira. Tuvuge ngo amena. Uwo muntu niba utamusuraga utangire umusure. Ibintu by'amoko mubivanaho. Ni mugenzi wawe uwo nguwo. Buretse gatoya, buretse gato. Ongera uhindukire umurebe mu maso, aha mu jisho, murebe mu jisho. Mbabaze, ubonyemo iki? Ubonyemo iki? Yaba yari wowe wibonyemo. Yaba yari wowe wibonyemo ntukubwire ngo ubonyemo undi muntu. Rero uwo muntu ubonyemo turacyafite akazi. Mubwire, muhereze ikiganza umukore mu ntoki mubwire ngo ndagukunda mu izina rya Yesu. Mubwire ngo ndagukunda mu izina rya Yesu. Uyu ni Hana wari warabuze urubyaro. Uyu ni Hana wasuzugurwaga na mukeba we Penina. Uyu ni Hana wiriranwaga amarira. Ndagira ngo nkubwire ngo amarira wariraga mama, amarira wariraga aho washatse, muri famiye washatsemo, hahandi utuye, amarira wariraga ararangiye. Hari abantu bumva amarira arangiye ngo bazamure cyane haleluya. Haleluya. Nyiri muri aya mavuta hari ibintu nshaka gusengera kandi munyemerere ndashaka gusenga. Wacuruzaga ugahomba, wakoraga inyatsi zikabigurukana. Yego, yego, yego. Watungaga amafaranga ukabura aho aciye. Abo bantu nibo ngiye gusengera pe. Waranguraga ibintu byawe ukabigumana hariya mu isoko. Ndumva imbaraga zo kubahuza n'umugisha zingezeho. Abantu babyizeye tera haleluya. Imana y'imbaraga nyinshi ndafashijwe. Imana y'imbaraga nyinshi ma. Urari wowe. Urari wowe. Imana nkorera. Irambwira ngo nkubwire ngo uhereye Imana iguhinduriye amateka. Amateka y'ubuzima bwawe arahindutse. Ntabwo nyumvishije. Abantu bagiye kongera bakubone. Bakubonye byagucanze. Bagiye kubukubona Imana yabicanguye. Imana ije kubihindura. Imana ije kuguhesha ijambo. Wari wararyambuwe n'abana b'abantu, ariko Imana irariguhaye. Kandi wakira ubucuruzi, ubucuruzi bwagutse, uzajya uranguza abantu. Siko abantu b'inaha ngaha bihwereje we baribebeje pe. Twavuze ngo amena. Mungu wanjye urahari. Shedi bonesi redro. Haleluya. Tene mana. Amin. Sako di bone. Wowe DJ wowe wamaga serimba ujye ushyiramo n'inkupita uturemo nanjye mpite. Ariko twavuze ngo amena. Wongera umubwire ngo akira igitangaza cyawe muri iyi konseri. Akira igitangaza cyawe, injira mu mugisha wawe, injira mu masezerano yawe, injira mu cy'Imana yavuganye nawe. Ariko hari abantu babyumvishe ngo bahaguruke bazamure cyane. Haleluya. Narakira umushumba. Ndashaka gusengera aba bantu. Ndashaka gusengera aba bantu. Gabanyaho gato. Ndashaka gusengera aba bantu. Urumva ushaka gukora bigakunda? Urumva ushaka gukora bigakunda? Urumva ukeneye umugisha w'Imana? Urumva ukeneye ko Imana ikugirira neza? Urumva ukeneye ko abadayimoni bakuvaho binyatsi? Urahari? Ibi bintu kandi nimubikore mu kavuyo. Ndashaka mutanguranwe, sibyo? Ngiye guhagarara hano, murandeba hano mpagaze. Urashaka umugisha w'Imana? Urashaka kugirirwa neza n'Imana? Urashaka ko Imana ihindura amateka yawe hano muri Kongo? Urashaka ko Imana ikwagurira imbaga abantu bakabimenya? Urashaka gucuruza nk'abandi ukeneye igishoro? Haleluya. Abantu batatu ndi kureba nibo bonyine babishaka. Urashaka kubaka urugo rukubakika? Yego.